reka twihute twinjire hagati ahari kubera drill ziza Iran na China ndetse n'u Rusia tubanze turebe ibyo batangaje noneho imigambi bakuye muri bino muri zino drill zizabo ndetse bakaba biyemeje gusa naho basimbura leta z'umwe za Amerika n'ibindi bihugu byigeraga ibihangange byiyita ko bizagomba ko bigomba kujya birindi si gusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni Vere Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko mwese mwamaze kuhagera ndetse mukaba muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu niyo mpamvu mbemera nkanababwirane ni mukajye mugerageza kuva kuri paparazzi mujye muhaguma ubundi twibanire mu makuru niko biba bimeze ni mudukandire subscribe aho ngaho nk'abataramu bose hanyuma na uta wamaze gukanda subscribe sharing aya makuru agere ku bataramu bandi kugira ngo turusheho kugendana gatanu kuri gatanu niwe ntegereje bikore vuba na bwangu nkwinjize mu makuru reka twihute twinjire hagati ahari kubera drill ziza Iran na China ndetse n'u Rusia tubanze turebe ibyo batangaje noneho imigambi bakuye muri bino muri zino drill zizabo ndetse bakaba biyemeje gusa naho basimbura leta z'umwe za Amerika n'ibindi bihugu byigeraga ibihangange byiyita ko bizagomba bigomba kujya birindi si nugerageze kuva kuri paparazzi ndagusabye untega amatwi ubundi dukomeze tugendane gatanu kuri gatanu narabyiyemeje kandi ngomba kubikora niko biba bimeze reka twihute cyane turebe generali uyu nguyu yitwa Admir Shahala Iran niwe generali ushinzwe iyi myitozo bamazemo iminsi Iran China ndetse n'u Burusiya barimo bagerageza kwerekana ko ari abahanga cyane bijyanye n'iby'imyitozo muri iyi myitozo bamazemo iminsi hafi mu ngubika bakaba hitandatu bahagiriye inama nyinshi cyane ndetse banagerageza no kwerekana byinshi bagiye gukora ngo bagerageze kwigira nabo nk'abasekirite cyangwa nk'abapolisi b'isi mu buryo bugaragarira muri wese ndetse bakomeje bavuga ko Iran China ndetse n'u Burusiya yuko batagomba no gutwara ingabo zabo zose nk'uko bari zijyanye muri drills aha muri zino nyanja Indian Ocean ndetse na Oman Ocean ndetse na Mediterranean bavuze ko byose uko ari ibihugu bitatu bishaka rwose gukomeza umubano wabyo mu bya gisirikare bakagerageza guhangana na bino bihugu by'Uburayi ndetse na leta z'umwe za Amerika mu gushaka kwigira ko aribo barigerageza kurinda ibihugu byose ku isi ndetse bakomeje bavuga ko bo biteguye isaha n'isaha ubutabazi bwose bagera ibihugu byazajya bo bakeneraho bashobora kuzajya babutanga mu buryo bwihuse cyane ndetse ikindi cya kabiri baganiriye wahangaha ni ubufatanye bwo gushaka izina ry'ukuntu bazita ingabo zigomba kujya zikora akazi nk'aka ngaka ko gutabara aho rwakomeye ikindi nanone cya gatatu bavuze ni ukugerageza kujya batabarana mu gihe nk'urugero Iran yabitewe noneho bakaba ibihugu byombi bikaba bishobora gufatikanya nabyo bikareba ukuntu bishobora kuba byatabara igihugu kigenzi cyacu ibi ngibi Ubushinwa bwo bwabaye nk'ubutabyemeye neza nko kuba bashobora yenda nk'urugero Uburusiya buramutse butewe cyangwa se Iran kuba bakohereza abasirikare bakaza kubafashamo hano byageza aho ngaho babajije Umushinwa ukuntu abyumva atangira kureba iruhande ku nyonjo nkaho yakabaye nawe yerura akavuga ati nanjye ndabishyigikiye ahubwo yavuze ko agomba kuzabanza akabitekereza mu gihe gito nawe akazabona kubasubiza ariko Ubushinwa ndetse ariko Uburusiya ndetse na Iran abangaba bo babyemeje ndetse iyo haba n'igitabo cyo gusinyamo baba bamaze kubisinyira barimo barakora ibishoboka byose kugira ngo nabo bitwa abapolisi bayobora isi nk'uko na leta z'umwe za Amerika
yagiye ibikora ndetse ibingibi nubwo babivugaga bwose n'ibyo bakoraga byose baragerageza kugaragaza yuko byabashaka rwose guhangana na leta z'ubumwe za Amerika mu byo barimo barapanga byose kuba bashobora gukora ndetse no kugerageza kwigira nkaho aribo bagomba kurinda imitekano y'isi bo bonyine nanone baje kuvangaha nanone baje kuganiraho gukerekeranye nano mato bari bazanye uburusiya bwazanye amato buzana n'indege ndetse na Iran nayizana mato ariko nta ndege yazanye hanyuma ubushinwa nabwo buzana amato buzana n'indege ubikintu bagiye kuganiraho n'ukureba nayahe mato agomba gusigara aho ngaho kugira ngo barebe ukuntu azasigara muri bino bice kugira ngo barebe ukuntu barushaho gukaza umutekano ariko byibuze hari icyitangiriro bashizeho ku buryo niba abiyemeje kuzajya barinda muri bino bice byose kwarinda umutekano noneho habe hari ingabo zihari kandi zifite n'ibikoresho izi drills rero zo bakoze zose bashimangiye yuko izi arizo zari zifite akamaro cyane kuruta izo bagiye bajyamo bazijyagamo ngo ariko bakazivamo nta mwanzuro muzima bahafati abungubu rero bakaba bashima cyane rwose ko babashije kugera umwanzuro muzima bashobora gufata ndetse w'ibyo bagiye kujya babasha gukora kugira ngo buri muntu wese abashe kujya amenya yuko ibihugu nk'ibi bitatu by'ibihangange bigiye kujya bigerageza kwitegura mu gihe umuntu yaba arimo ahohoterwa cyangwa se barimo hariho ukeneye ubufasha aba bakazajya bakora ibishoboka byose bakamutabara rudatinze kandi nta kiguzi gihari ngayo nguko rero ni muri Iran twari turi mu myitozo ahangaha mu nyanja ya Mediterranean na Indian Ocean ndetse na Oman Sea ntugerageze kujya kureguma kuri paparazzi hanyuma dukomeze twibanire muri aya makuru jyewe ndahari gatanu kuri gatanu wibuke niba uri kuva I Rubavu uzamuka uza I Kigali ntugerageze guca nturenge kuri gare ya Musanze aho ngaho winjiremo urahita ubona alimentation yitwa La Victoire hanyuma uhaha ibintu ubizamukane I Kigali ntimukajye muva isafari ngo mugende imbokoboko ibimbe babwira kenshi mujye mugerageza muhahe mujyane ibintu mu rugo abana iyo bakubonye uje wikoreye ikintu barishima ndetse n'umugore bose bakishima mujye mugerageza mubikore muzajya muhasanga uwitwa Jean Claude uyu nguyu ni akupfunyikire fresh noneho ubundi uhinguke mu rugo wemye kandi wishimye reka tugaruke mu kanyu witeka komeza guhezagire yinjiye inama kuri abayanditseho muri kirwanisho byose babagiye barabyanditseho bakagenda bavuga n'icyo bishobora gukora no kuvuga ngo izi bombe izi smart bombe cyangwa nushaka kwite smart bomo no kuvuga ngo byose ni kimwe nkuko uzumva barimo bazivuga abanyamerika iyi nayo ijya gusa nka za zindi mwigeze kubona z'abongereza bahaye Ukraine iyi nayo iyo wayushizemo mbonda ikayirasa byanze bikunze nayo ikurikirana umwuka w'indege helikopita ndetse n'indege zarizo zose ikindi cya kabiri mu gushwanyaguza amato yo ku nyanja iyi smart bombe irebaho ntabwo ishakisha cyangwa ngo ijye mu kuvuga ngo irajya kwikopesha reka smart bomb iyo yavuze ngo ubu ni ugukubita ni ugushwanyaguza nta bintu byo kujya muri rwaserera ngo irajya muri ibingibi iyo wamaze kuyikorera target neza ugashaka gukubita amwe muri ariya mato tujya tubona mu nyanja nk'iriya nka Black Sea murabizi ko ariyo cyane cyane mu Rusiya yifashisha yashaka kurasa ahantu kure akoresha ya mato yabo yakarundura aba mu nyanja none ubundi bagahita bagera bakora target bagakubita mu bice byinshi bya Ukraine cyane cyane aho abarusiya baba bataragera iyo bakoresheje cyane cyane aya mato yo mu nyanja hari igihe bahita baze bakora target bakazishwanya bagashwanyaguza aho bayakubi aho bateguye da ibyo bibaho rero smart bomb izingize Amerika imaze kwemeza ko igiye kuzohereza muri Ukraine ni izigiye gufasha byihuse cyane ingabo z'abanya Ukraine ku buryo nibaramuka bavuze bati none aha ngaha turashaka gukubita ariya mato
amato ari mu nyanja ya Black Sea. Nubwo nta bintu byo gukina cyangwa kujya muri rwaserera cyangwa kujya kuvuga ngo biragenda gute, nitubikora biragenda uko. Upfa kuba wamaze kuyambika ku mbunda. None ikintu gitangaje, smart bomb iraswa na zino mbunda za Himaru Abanyamerika bamaze bamaze kohereza muri Ukraine ku bwinshi. Ni ukuvuga ngo iyi mbunda ya Himaru ifite ubushobozi bwo kurasa uyu muzinga wa smart bomb mu gihe baba bayikuyeho umutwe bagashiraho indi head y'umutwe wayo, byanze bikunze ihita igushwanyaguriza byihuse cyane, ndetse uba ufite ubushobozi bwo kwirukanka mu birometero 150 ukimara kuyirekura gutyo. Rero iyi ngiye mu gushwanyaguza ubwato ako bwaba bumeze kose ni nko guhumbya, iba yamaze kubikora kera yahashwanyaguje. Ibi ngibi bikaba ariko nanone bimeze, kandi tukaba tubizi neza ko Amerika yamaze kubyemeza, ndetse na Minisiteri y'Ingabo nayo ikaba ibyemeje, ivuga yuko byanze bikunze bizahita bigenda, izi bombe zizahita zikurikira Patriot ikimara kugenda iriya air defense system, zikimara koherezwa n'izi ngezi zizahita zitegurwa vuba na bwangu zoherezwe muri Ukraine. Zelenska akimara kumva ko hari akandi kantu babageneye ka Christmas ndetse na bonani, yahise yishima aravuga ati, Amerika ubundi sindigera mbona igihugu cyanyitangiye nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aravuga ati, Leta Zunze Ubumwe za Amerika inkoreye ibintu nabaye surprise cyane, ibyo bajyaga bambwira bazamfasha ndetse intambara igitangira. Mu by'ukuri niwe muntu utari, nibo bantu batigeze bacika intege kuvuga ngo batwihorere umurusiya dukubite. Ati, turabizi iyo tujya kuba tutari turi kumwe n'Abanyamerika uyu munsi tuba turi ahantu habi, yenda n'ubutegetsi najyaga kuba narabuvuyeho cyangwa se n'iki gihugu bararangije kukigira umuyonga, ariko kubera Umunyamerika n'ibikoresho bye na training n'ibindi n'amafaranga bagiye baduha, twagerageje kugerageza uko dukora uko dushoboye kose kugira ngo turebe ukuntu twakwirwanaho, ariko tugerageze guhashya uyu mugabo wo mu Rusiya. Rero kugeza ubu ngubu nituramuka tubonye izi smart bombe Umunyamerika agiye kuduha zizaza zikurikiranye ndetse na zizaza zikurikiranye na Patriot, byanze bikunze tuzaba duhagaze neza. Bya bindi twari turi kuvuga yuko mu Rusiya arimo kutwitegurira kuba azatugabaho ibitero, ashobora kuzajya kutugabaho ibitero, natwe nka zino mbunda zose izi ngizi zirasa kure tuzaba tugenda twamaze kuzibona. Niyo mpamvu natwe tugomba kwicara muri kino gihe turimo dushakisha inkunga hirya no hino kugira ngo turebe ko twabona ibizashobora kurwanya uyu mugabo w'umurusi. Gusa icyo nababwira cyo, nk'uko tubizi ko nta kintu na kimwe cyiza bari kutwifuriza, isaha n'isaha bari kugira ngo bagabe ibitero hafi hano ku gihugu cya Ukraine, babaza abaturage ba Ukraine. Natwe ariko turiteguye kugira ngo turwanire ubusugire bw'igihugu cyacu, ndetse ikindi cya kabiri tunagaragaze ko byanze bikunze tutigeze dutererana abaturage ndetse n'igihugu cyacu cyatwize. Ngayo nguko rero, ndizera ko noneho mubashije kumenya neza iby'iyi ntambara ndetse n'ibyo Amerika bindi irimo gushaka kongerera Ukraine. Ndibaza ko byose mubyumvise nibyo ngibyo. Deka dutegereze turebe nibiba bikimara kuhagera gutya, natwe tuzaba duhari aho hafi ubundi duhite tuhatwika.